Yes, reka mushime cyane wo gukurikirana na kuri kuri channel yacu ni Jambare TV. Ugere uko umeze neza cyane. Yo mege neza rero nako twa tumeze neza. Tugeze amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'ibyamamare, abagezweho yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Niba rero ukunda gukurikirana ibiganiro byacu cyangwa se ukaba ukunda kureba ibiganiro byacu, ukaba utarakora subscribe, niba umwanya mwiza cyane wo kureba aho ngaho hafi. Ariko icyo mutuku yanditse subscribe, nikandeho ukarere ukumvugira byegeranye kugira ngo ujye ubona notification ikoreshe kubona amakuru yacu kuri mu Rwanda. Kuri rero iyo ufite cyangwa se uri twakubwira urukiko rw'ikirenga rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwakuye uburenganzira bwo gukuramo inda byari bumaze hafi imyaka 50, bemeza ko leta zishobora gushyiraho amategeko abuza iki gikorwa cyo gukuramo inda ku badamu. Icyemezo cyavanyeho icyafashwe mu 1993 kizwi nka RODVA, cyemeje ko leta itagomba kuza gukuramo inda igihe hagamijwe kurengera ubuzima bw'umubyeyi. Gishimangirwa mu cyemezo cyiswe Bolton ko icyemezo cya muganga gishobora gushyirwa mu bikorwa hitawe ku ngingo zose, ubuzima, imitekerereze, umuryango n'imyaka y'umugore ijyanye n'imibereho myiza y'umurwayi. Ibyo byatumye abagore bamwe bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bahitamo gukuramo inda mu buryo bwemewe n'amategeko kubera ubuzima bwo mu mutwe. Ibi rero nibyo byatuma akizi umuntu ashobora kuba yakwemererwa gukuramo inda. Iki cyemezo rero gifashwe nyuma y'ukwezi kumwe hagiye hanze amakuru y'uko urukiko rw'ikirenga rushobora gukura icyemezo cyatangaga bugari gukuramo inda. Mu cyemezo cya nyuma cy'urukiko, umucamanza Samuel Acton avuga ko icyemezo cyatanze uburenganzira busesuye bwo gukuramo inda kitari kinyuze mu mucyo ubwo cyafatwaga ku buryo gikwiye gukurwaho. Icyemezo cya Acton cyanashyigikiwe n'abacamanza barimo Helen Thomas, Neil Gorsuch, Brady Kavanaugh na Amy Coney Barrett. Abo ba nyuma ni abacamanza bashyizweho na Perezida Donald Trump ubwo yiyoboraga Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza ubu Leta cumi n'eshatu zo muri Leta ya Amerika zifite itegeko rikumira gukuramo inda. Birashoboka ko inyinshi ishobora gushyiraho amategeko abuza gukuramo inda burundu. Ubwo byatangira kuvugwa ko urukiko rw'ikirenga rushobora kuza uburenganzira bwo gukuramo inda, byatewe n'imyigaragambyo ikomeye hagati y'abayishyigikiye n'ababirwanya, aho biraye umunani cyangwa se bagafata amafaranga ariko bagenda babyamagana, bavuga yuko ibintu bidakwiriye abantu bakwiye guhabwa uburenganzira bwabo, ubishatse akaba yakuramo inda uko abishaka. Mu nyandiko yise Opinion of the Court, umucamanza yavugaga ko igihe kigeze ngo basuzumye ibiteganywa n'itegeko nshinga maze dusubize ikibazo cyo gukuramo inda ku batowe n'abaturage ngo bahagarare. Abashyigikiye uburenganzira bamwe babaga batera hejuru bati umubiri wanjye, amahitamo yanjye. Ibi ni ibyapa byinshi byagiye bigaragara bifitwe n'abigaragambya bavuga bati umubiri wanjye, amahitamo yanjye, bifuza yuko byahagarikwa kugira ngo iki cyemezo kibe cyo gukurwaho aho kigumye. Ikibazo rero cyo gukuramo inda kimaze iminsi kigibwaho impaka byafashwe na bamwe mu kwibasira uburenganzira bw'imyororokere bw'abagore. Kubaza muri Leta ya Mississippi habaye impaka ku mushinga w'itegeko riteganya kubuza gukuramo inda irengeje ibyumweru 15. Itegeko ryije kandi ryemejwe no muri Leta ya Florida. Ni amategeko asiga irenga ayobora ko gukuramo inda bishoboka iyo ari ugutabara ubuzima bw'umubyeyi cyangwa kwirinda izindi ngaruka igihe ushobora kuzimenyera. Nibura amategeko akumira gukuramo inda amaze gushyirwaho muri Leta 31 muri Leta 55 zigize Amerika, higanje muri Leta ziyobowe n'abarepubulike, niho ahenshi
asigaye higanje aya mategeko y'ubukuramira ibarura ryabaye bibiri na cumi na karindwi ikigo cyasimaca institute igaragaza ko leta yakuyemo leta zakuyemo inda cyane harimo leta ya California igizwe na cumi na gatanu n'ibice bine ku ijana leta ya New York igizwe n'ibice bibiri na n'ibice cumi na bibiri n'ibice bibiri ku ijana cy'umubare w'abakuyemo inda naho ku myanya wa gatatu haraza leta ya Florida irimo abantu ibice irimo igizwe n'umunani n'ibice bibiri ku ijana by'abakuyemo inda izo leta eshatu muri enye cyane kurusha izindi muri Amerika hamwe na Texas nizo zagaragaye ko harimo abadamu benshi cyangwa se abantu benshi bifuje gukuramo inda bamaze gutwita. Iyi rero ni imwe mu nkuru ivugwa rwa cyane mu bitangazamakuru bitandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no hirya no hino ku isi. Reka ngushimire cyane rero wowe ukomeza kudukurikirana urubuga rwacu aribwo iyamamare akadomo com ndetse n'abadukurikirana kuri YouTube channel yacu iyamamare TV. Nibyo rero ko mumeze neza cyane. Niba rero udukurikirana cyangwa se ibiganiro byacu ukaba utarakora subscribe uyu ni umwanya mwiza cyane wo kureba aho ngaho hafi ariko izo mutwereka subscribe ubaye ukanda ukanda no kongera byegeranye inda yizi neza na shikikanze ko uzajya ubona amakuru yacu uri mu bambere tuza amakuru y'imyidagaduro amakuru y'ibyamamare abagezweho yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze yabo amakuru yacu nakugaruka cyao cyao.